Twongeye kubahereza ikaze mwe mwese mudukurikira umunsi ku munsi. Nk'ibisanzwe akaba ari UR Update TV yacu, ikugezaho amakuru aba agiye atandukanye, aya scholarship, akazi ndetse n'andi ma update aba agenda azenguruka hirya no hino. So rero aka kanya tuzanywe no gusobanura byimbitse kuri iyi scholarship ya Mastercard yabashije kuba yatangira uyu munsi, dore ko benshi bakeneye kuyimenyaho amakuru ndetse bakayimenyaho n'akamaro kayo, ese kuki abantu benshi baba bayitegereje n'impamvu yayo nyamukuru. So rero natinze, mbere y'uko nangira ndagusaba kubanza weho kumva, ukumva ibyo mvuga kurusha ibyanditse muri iri tangazo, cyane ko n'ubundi ari irikwibutsa ko yabashije kuba yatangira. So rero natinze, iyi Mastercard application yatangiye, ngira nk'uko mubibona University of Rwanda yamaze kuba yashyira itangazo hanze ko yatangiye. Gusa byinshi wamenya kuri iyi Mastercard scholarship, akamaro kayo kanini ni uko umunyeshuri uyibonye aba abayeho neza pe, aba abayeho neza. Mushishikariza, niba koko uziga muri Kaminuza y'u Rwanda, ko ufite impamvu nini ukwiye gukora iyi application. Iyi application iyo uyikoze bakagufata, wigira ubuntu, ntabwo aya mafaranga uba uzayishyura. Si kimwe nka biriya bya HEC ngo bya buruse baraguhereza 40,000 ku kwezi, byo aba ari inguzanyo, ni loan application uba uzayishyura. Niho itandukanira n'iyi ngiyi. Iyi application, iyi scholarship iyo uyibonye, ni ukuvuga ngo ba opportunities cyangwa se inyungu ubibonamo ni uko ubasha kuba wakishyurirwa ishuri ku buntu. Ishuri ryo bari kwishyurira for free, ntago uba uzayishyura, ndetse bakaguhereza laptop ya Lenovo nziza cyane nayo utazishyura, kandi ubayeho neza. Baguhereza amafaranga rwose aryoshye, niko nabivuga, arenga 100,000 buri kwezi. Si kimwe nka bano baba barakoze application na HEC, nubwo nawe ugomba kuyikora kugira utege hose, kuko ntabwo uba uzi aho bazagufata n'aho batazagufata, ariko iyo hose wahategeye aba ari sawa cyane. So rero ku bantu bafashe umwaka ushize, amakuru mfite cyangwa se nkesha abayibonye mu bo twakoreye, ni uko bafata amafaranga 120,000 buri kwezi kandi batazishyura, mashine, bishyurirwa ishuri, mbese urumva baba babayeho neza birushijeho kurusha bano baba babayeho kuri buruse kandi bazanayishyura. Urumva biba bitandukanye. Byinshi wamenya ngira ngo cyangwa se by'ingenzi wamenya kuri iyo application ni ibyo ngibyo, ndetse ikaba yanatangiye. Mu kanya turaje tubahereze link, ariyo mpamvu mubwira gukora subscribe kugira ngo link nisohoka tuze guhita tuyibahereza, cyangwa se umuntu wumva wahita ubyikorera akaba yasura urubuga rwa UR, akajya muri announcement, arahita abona ahantu iyi scholarship iri, abashe kuba yakanda, arahita abona link, ayikandeho ahita atangira abikore vuba vuba. Ni fomu wuzuza bigahita birangira, nk'uko wa-applyinze kaminuza nyine nayo ni uko nguko bigahita byirangira. So naha mu kanya duhure mu kanya tubahereza link kugira ngo namwe mugerageze amahirwe. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe kugira ngo link isohoke uhite uyibona mu wa mbere, ubundi ubashe kuba wahita utangira. Ugize ikindi kibazo cyangwa se ubona hari ibindi ukeneye kuyibazaho, watwandikira muri comment tugahita dusubiza. Murakoze cyane.